it's your boy Gake, nickname umurapa w'umwaka kuri stage ndatwika ndetse nkanamanika uzabaze na wa murapa ndetse w'umupapa sindi junkie sindi heavy sindi crazy jina langu Gake Batimani MSA KGL harahiye Gake my people nimeteswa sana na mapenzi yake ulimwengu. Ale mimi Jay nikishuka kwenye klabu nikimuona anacheza na machizi jina langu kalichoma kwenye simu eti mimi Jay masikini sijifai baba mama wanakusabai wanataka tuishi pamoja kwenye ghetto haunisiki haunikubali kunitesa tu kunichoma tu igifitina ngiriro kigiri herezo benshi tubayeho mu buzima bw'agahezo ndacyari ku muhanda ndacyari guhiga lom covid irazambayeho mu buzima bw'icyorezo namenye kurya make yani ndayatsimba ndacyari ku gasoda nimara gahinda iyo nkubuze mburi bitotsi hoya sinabaho udahari iyo nkubuze mburi bitotsi hoya sinarya udahari bebe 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 my baby. So ni sedu nkuko bisanzwe ni Bambario murabizi ko nta kubatenguha abakunzi ba Bambario n'abanyarwanda mwese reka mbashimire nshimire aho tugiye kubana muri iki kiganiro nje akazi kanje no gufata bimwe byihishe nkabishyira ahagaragara akazi kanje no gufata bimwe ryabuye ryanzwe rigakomeza ifuruka niko kazi ka Bambario. So nkuko bisanzwe rero today nanyarukiye ahantu bita Musanze bitoroshye cyane njya kureba umugabo umujama w'umusore muri muramubona hano imbere ya kamera za Bambario then kuri drip ze guhera hasi kugera hejuru ku cyangwe uramubona ku masiliva kabisa ntabwo nanzi ko ariko hano nubundi ni mu rugo ahangaha mu Musanze ni ku gicumbi cy'amabuye y'agaciro I guess ubundi kugira ngo babyumve neza uhita MSA nkuko numva Kigali ni KGL MSA buri nzanye guti ziri muri Musanze iri mu MSA gafata yeah kabisa. So nkuko bisanzwe reko mushimira we tugiye kubana nawe mubwira ngo support always ibikenewe ega ushobora no kutagira ikintu muhari kukamusharinga mugenzi wawe ibikorwa bye ukabisharinga mugenzi wawe akamureba nawe akajya kuri spotlight reka muhe akanya tangire abibwira ababwira uwo ari we icyo nzi cyo muri butungurwe man. Yo MSN ndayoboye rapuni yanjye umufungo siyo ngombwa tuzanagafata amapipo ndakaze nabikoze kuva kera muri rap ndi umugome kuri stage ndikirura it's your boy Gake nickname umurapa w'umwaka kuri stage ndatwika ndetse nkanamanika uzabaze na wa murapa ndetse w'umupapa sindi junkie sindi heavy sindi crazy jina langu Gake Batimani MSA KGL harahiye Gake my people MSA. Wow. Yeah. Man, nimugiye ndi mubaze ngo witwande ko yabirangije. Divuze Gake OG. Gake OG. Official. So, Gake. Now, amazina yawe naya. Ni Gake? Amazina yanjye ID cyangwa y'ubuhanzi. ID yanita Nkurunziza Ali Karasi. Nkurunziza Ali Karasi. Point. Hari ahantu bihuriye na Gake. Yes. Gute? Bo, urumva muri Nkurunziza. Nawe ugenda ukorera isesho urasangamo hari za Gake. So, hariya nanjye wenda kurengera J mamvu niswe J nakunda umuhanzi bita Jay Polly. Wow. Rest in peace. Yeah, amahoro ni Imana be amugereho. Kabisa man. Uwo manzi nanjye nakuze mukunze cyane mugena ya hip hop niyo ndirimba. Okay. Cha bitanyumva kwita J. Nono maze kwegera hejuru ko bisobanukirwa by'amazina nahise mfata zanyu gutu ziri mu mazina yanjye ID bitanshiraho Ken bitanitwa Gake. Yeah, Nkurunziza Ali Karasi harimo Ken na N bitambifata bitashyira kuri Gake nitwa Gake my people. Yeah. So Gake now uze gufilingazi home kuri Bambario so ndagira ngo uze kubwira abantu Bambo yankoreza ibindi bitaho bro bitabaho kabisa kinyamakuru kirarenze kabisa respect kandi Kigali oya Kigali ni ngombwa ko ni mu rugo kabisa Kigali niyo murwa bro yeah. So icyo nzi cyo nukuri umuraperi kandi ukaze so wabibonye uko ninje wese wibyiroho ndiwe nundi wese uri kure iki kiganiro nuko ubona se dukumagaza hari umuntu uririmba rukundo wambara kabisa na gangster man. Wow. So maniga
uze kumbwira byaje gute kugira ngo utekereze kurapa kuba umuraperi? So bro, ngiye ukuntu byaje kugenda rero, ngiye nakuze ubundi nkunda music. Ukunda music? No akarusho ngiye nahindi n'umudancer ku muhanda in the street. Reka? Yeah, narabyinaga ibintu byo ku muhanda, nza kubivamo igihe cyabyo kirarangira ndavuga ngo ngomba kurya ndirimba bito nuko niyumva mu music. Okay. Ngenda ku legends bakuru bacu badutangira batubanjirije. Bo bimwe nagiye nkora n'inzitizi ngira ngo mbitangire bito n'ururimi nagiye mvuga ubundi ngiye ururimi nkoreshwa ni Igiswahili niyo nkoresha cyane. Yeah, Kinyarwanda ni Gake kuko navukiye mu gihugu cy'abaturanyi Republika ya Congo, ariko ndi umunyarwanda nkafite nayo cy'umunyarwanda, ariko mu babyeyi harimo baratandukanye mu munyarwanda no mu Kongomani, ariko ngiye nkafite n'ishema kuba ndi umunyarwanda, nanabyishe ko ndi umunyarwanda pe deje akakanye kuba nicaye hano. Yeah. So uravutse, Gake naravutse, Gake naravutse, akunda music, biba ngombwa ko nanjye njya gukora iki kugerageza ndebe niba nakora ya music. So byaje gukunda noneho nange muri covid ntago ari kirekire. Muri covid nibwo natangiye music yanjye, ngeze ku ndirimbo 7. Indirimbo yawe yambere duhera baita ni mrembo. Ni mrembo. Ni mrembo kweli, ni mzuri. Macho yangu kweli natamani alikuwa nawe milele na milele, sitajuta nikubali. Miaka mingi nimeteswa sana na mapenzi yake ulimwengu. Mimi Jay nikishuka kwenye klabu nikimuona anacheza na machizi, jina langu kalichoma kwenye simu, eti Mimi Jay masikini sijifai. Baba mama wanakusabai, wanataka tuishi pamoja kwenye ghetto, haunisiki haunikubali, kunitesa tu kunichoma tu. B2K goma kali mara pili, muza part correction, piga kwenye flow tutapiga kwenye dance, mukipiga kwenye dance tutawapa kwenye swaga. Ai baba mama wanakusabai, wanakutamani, wanataka tuishi pamoja kawaida kwenye nini bambo. Bamba show yo, show ni bamba show yo. Yes bro kabisa. Ndio ngoma ya mbere n'ukuntu ikaze mwa yaje mu rurimi rw'Igiswahili, ubundi bayita bongo flavor. Bongo flavor bashaka ngo nibutsa abantu discours zabona mu family nibo batangiye music, nibo batangiye izi ndirimbo kutoka Dar es Salaam. Okay. Wana mu family alimo abahanzi bitaba Chege, nibo bazi ba Feroz. Okay. Niyo njyana ngiye nkunda na niyo ngora. Okay, ya bongo flavor. Yes. Okay. So uratangiye kubise bongo flavor hano. Bongo flavor yakiriwe gute? Bongo flavor ubundi muri Musanze kiretse ugezemo n'ubwami bwanjye barakubya ni murembo Gake and my people origin official. Gake ngiye ndi umwami undi kirakirwa n'icyanjye, niyo mpamvu by'abandi basani bashaka bazi Musanze dufite byose bro. Wow. Mugi dufite byose. Kubana nawe namwe kwanza ko birananunguye. Ako namwe muragenda. Muragenda. Twebwe naguhagarara. Muragenda. Gahunda yacu ni kuzana abantu nkamwe. Respect bamba dio respect kabisa. Kabisa sana. Nuko ngo jewe navuze ngo reka mfate time shakishe Gake uze nawe ugira ikintu ubwira abanyarwanda. Wigaragaza imbere y'umunyarwanda n'umufana na adversaire. Yisige n'irangi. So, Gake, ibikorwa byawe bibarizwa. So, iyo ushaka kumenya ibyanyu byose, nyarukira hahandi bita kuri YouTube channel, wandikeho Gake OG. Gake ya urebe ibikorwa byanjye, mfite video hariya, mfite n'abahanzi bakomeye mu Rwanda. Kabisa. Ya. Kabisa. Ngira ngo birumvikana. So, Gake, umuziki nyarwanda ubona gute? Hip hop, especially hip hop. So, hip hop rero ni injyana itavugwaho na buri wese. Ninjyana idapfa gusobanurwa na muntu wari wese ubonetse. Ninjyana isobanurwa n'umuntu wize cyangwa se ushishoza ufata ikintu agakimerita, uvuga iki kintu ese uyu muntu ari kuririmba cyangwa ari kuganira. Hip hop ni injyana yoza umutima. Ni yanjyana uganiriramo agahinduka gatura abantu, bishaka kuvuga ubutumwa bwa message. Ariko nago wajya muri guhogoza uri kuririmba ngo I love you, je t'aime yo. Nagwa kumva hip hop. Hip hop nukuganira kandi ukabyumva confidence. Yes, yeah. Hip hop ngende umva ari nk'umuti. Si nk'umuti buriye. Urenze n'umuti. Urenze n'umuti. Abo hip hop si ungu slang yani ivonika gake. Kabisa.
kwa kudufunika kwa tugaruka tena utari waherayo niyo hip hop y'ubu ngubu kabisa. So uriyongoje uratangiye suba non stop ewa gake nagiye muri covid na urabizi bya covid bitangu bitera ya kabiri bitangu bitabita meze fresh igifite intangiriro kigiri herezo benshi tubayeho mu buzima bw'agahezo ndacyari ku muhanda ndacyari guhiga low covid irazambayeho mu buzima bw'icyorezo namenye kurya make yandi ndayatsimba ndacyari ku gasoda nimara gahinda ndacyari ku muhanda Kigali mu Rwanda ni Gake kanumva kwiniga zigipinga anasema Gake mtoni ni lobe sama kidege nitege musha kujifunza kwa kuimba na misi kutakalo sasa ndiyo hit yangu ndiyo bamba yo bamba why ewan so ukubisi ya kabiri hanze ya kabiri ubona biri kuza cyane ndavuga noneho hani ibintu birabacanze aho naje kwemeza umunyarwanda rero ni he ingoma nakoze no muko wita G blues zamusanisi mu muziki blues amafaranga aratuma baku soshonera mukobo yankubitse ingoma nanye mitanemera twahise dushyira hanze ya gatatu bita bebe ndambona abakunzi bawe batangiye kubaza Gake message musanze Gake n'umuntu ki ndanumva Kigali mu Rwanda none ibindi kabisa bebe je hanze bitambona ko ibintu byose nabikoze iyo nkubuze mburi bitotsi oya iriya ni vase ya G blues chaka kugira ngo nanye mwiganye ariko ngiye mfite mo vase iyo nkubuze mburi bitotsi oya sinabaho udahari iyo nkubuze mburi bitotsi oya sinarya udahari bebe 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 my baby bebe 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 you are my kashanga sana simika piga eti baby kaondoka eti kanichoka tena nampenda sana hata yeye hanijali sijue nikafanyaje ili bebe akuba mateso ninayopata ndugu zangu ni hatari anasema mambo ya mapenzi hayataki kula sitamani kulala sitamani jamani baby kanikata eti sina mali bebe kanitesa bebe kanichoma guatamani Gake my people toka baba napado kuri mu bro turacyakomeje nahise ngwa ku yindi boro bitameze fresh none n'ibindi ubundi ugiye kuri cyane man irahari bro cyane nkwa meze fresh street bavuge cyangwa bareke meze fresh aho mbandahazi aho njyandahazi buri wese nagasaraba ke meze fresh street bavuge cyangwa bareke meze fresh aho mbandahazi aho njyandahazi buri wese nagasaraba ke Gake meze fresh niko busy na demu kali wenye wifu wajinyonge wajiponde wajichomesha kwenye street niko hiti kajifunga kama soja level yangu we huna wetulia wenye manza jua lako langu bado haya kwangu haya kuhusu haya J omba Mungu mvua inyeshe roho kama ndege toa kama ninja rap na nikwama moyoni Batimani mweusi ana rapu kali sana ukimsikia wetulia iyo ni meze fresh Gake my people Geno official kabisa man hahiye ukubise umaze kugiresha abanyarwanda sibona abanyarwanda nkomeze cyangwa mbire iki hasugurumva kubiki gatatu yikubise hanze yitwa meze fresh ndaguruka ubwo nahise mbura byese biryoha bitano nangiye kuvundika Gake icyo nahise mbakorera iki nahise mbakubitira dance ndavuga noneho ikamba kubitira n'abafana baje hip hop mbahe ariko nanabanyiganije nahise nkubita umuziki bita dance harimo n'abahungu banje muri hudu zanjye aho ngaho bita mu bereshi mu rya gatandatu ubundi yari hameze nka Lagos munuza muri Nigeria kabisa ugeze mu ndani umugi nagwa bwe Kigali nibereshi mu Rwanda bavuga Kigali Musanze none wageze ni mu bereshi ko niho haba ibyiza byose ibyiza mu Rwanda kango Kigali bahita bavuga Nyamirambo ugeze Musanze mwibereshi ugeze Gisenyi ku majengo niki batumba hose ndatembera bro nahise mbakubita dance ndabaha ukabona birimo biragenda biza umufana yese mbya nonozwe numeze ikaragi nawe nahise nikaraga ubu ngufite project muri Kigali ndi gukora mu misiri imbere nk'ibiri cyangwa 3 ndi kwibona muri Nyamirambo aho ngaho
kuri Rafiki nibo wazi. Kuri Rafiki ndazara ni mu rugo. Mfite project na Paxson. Video audio iri hanze ko ntabwo nayishyira hanze ariko video ni imbere cyane ejo bundi. Reka tukwemerere when wasohoye iyo video uzayitusharinge tuyisharinge inshuti tuyipininge bomba show ku buryo kabisa izagira handi hanigera. Urakoze cyane kandi abashimye kabisa. Bamba rero akazi kayo no gusupporting umuntu nkaho deserving support. Shobora kutaguha ibijyanye na financial ariko nkana gusenya cyangwa se nkana niriya ni management nawe ni ubufasha murakoze cyane ni ubufasha kuba mwakoza mu kazi. So Gake no ni iki uhishiye abanyarwanda rero muri kubibazo je mwabyumvishe ngiye ubundi ahantu ndi kugurisha murabyumva je naje kuri mfite umwihariko kuko uri gukora cyane umva sasa nono akadomo kariyo kuri cyane harivunika Gake gute rero je urumva ko ndimo ndagwa muri verses zanjye urumva harimo indimi zitandukanye ubungu niteguye ko umunyamahanga sijwe ngo ba Diamond ba Harmonize bara batemba bacege bagomba kuza mu Rwanda nanjye nkabira ko abanyarwanda tugira hose tukemezanya stage kubita igiswahili nkakubita yakubita ikinyarwanda nkakubita urumva nzaba ndi guse Rwanda nzaba ndi gukora iki East Africa ko twarayinjije dufite indimi zose bro yo mu Nigeria azaga kubita icyongereza musanaga musubiza bagenzi banje ni benshi babizi bazi kurimba mu cyongereza kandi kumva atakwiye no kuba mu Rwanda so nanye no Jake yo nageze aho ngaho yakubita igiswahili nkamusubiza ikindi ahitagira ubwoba ntago habya aza yiyemera ukuntu ko asanga dufite byose wowe nta kigukanga ntabwo ngo namukurusha uruzuru umuraperi mu giswahili ngo iki niki ngenda gukoma uraza mu kinyarwanda ngenda gukoma mana mu Spanish naho ndakoma ariko reka mbembe koresheje kozi ko ni nacyo kintu gikenewe kumva ko umuntu ashoboye kumva ko abanyarwanda bashoboye music yabo niyo mpamvu rero abanyarwanda mwe mudukurikirane musure ibihangano byacu wanandikaho Jake OG uretse ubona ibyanjye aho ngaho asigaye nawe ugira icyo ngenza ngewe ubundi byanjye ibyo muri Jake kumbona ufite ingufu nyinshi kumbona ufite imyuko ufite ibikorwa mu gihe gito Jake ni ku bushobozi bwawe hari abantu bagusupportinga bakuri inyuma ufite management so bro ngiye na management ibintu byose ndabyikorera ndihiringa zikarya ariko uzanze nawe urumva aho mutindi yanitse ntabwo zari zarya ariko ubu ndimo ndabagara sometime nyagasana azatagira gutya ahuha mu gitabo kimwe nase nk'ubiyo uvuze ngo ndakora ingoma ndashaka kumenya bigenda gute man iyo nshaka gukora ingoma ikintu nkora rero ko biyo bihenze birahenze ikintu cya mbere nkora kurusha ikindi ndiyima kubya kifuzo ngenda ndiyima kakantu nakundaga ndakiyima niba naryaga uyu munsi agasosi ngomba kurya bya bindi byumye kugira ngo nje nzaje studio ngaragaza ibyo mfite shobora kuzabikora rimwe anytime nkabona birabaye umuntu anavyo noneho nanjye ngufashe musunike imbere gatubiza bari biza cyane nahita nkora byinshi cyane mfite ariko nabuze umuntu mfata mu mugongo byose numva indirimbo 7 iri gukora ubungu mfitemo video enye na support na manager na byose mbyikorera nakatano wenda ni igihe kitaragera ariko mashallah nyagasani arabizi sikate tama iyo ushoboye igihe ni igihe ariko je nizera ko time ivuga bro kandi nizera ko umunsi umwe tuzaba nkuko twumvaga Jay Polly urahamubere uvuga Jay Polly niyo mpamvu ntabwo nshaka kwizina Jay rizasibangana muri hip hop naje nitwa Jay kandi banyarwanda abakundaga Jay mumve ko ni Jay Ken wari nubwo Jay Polly yaruhutse ariko ngenda hari tuzamura ibendera rya Jay nazigire asibangana wowe wiyemeje kusikivike ubu ngubu ngiye ikintu niyemeje ni ibendera rya Jay ryacyahari nubona Jay Ken uzumve ko Jay Polly ahari kuko anytime ntabwo tubizi bizaba ariko Imana izabikora ryabenda turizama imbere y'umunyarwanda umukunzi wa Jay Polly so Jay Ken hani Musanze ni gute ubona hip hop ariko n'ubundi abanyamusanze bazwi ko ku kintu kijyanye na hip hop ku kintu kijyanye n'injyana yoza umutima ari babaya sana ari babi Nyamusanze ahubwo nago bavuga ngo injyana hip hop bakunda injyana bakunda kwanza showbiz muri bakunda ibihangano by'abahanzi abanyamusanze bakunda show
nigura ko nyine abakire b'Ikigali batavuga ngo reka tumenemo tujye kuri yashi Musanze ariko hari impano nyinshi hano zabuze stage na stage ago mutuvugire na stage dufite bro tubone stage twakora ibintu byinshi cyane tukora ibirori none twahera kuri hip hop na karusho ya bubaho umuraperi man ko baziko imvune z'abaraperi turagorwa yo twandika imvune ni nyinshi ya so yango birumvikana Gake arabivuze wowe niba uri kureba iki kiganiro ukawutegura show ukawutegura party uko wowe no tutatumira Gake kuki utatumira umwana w'umusanze wihiringa urara ijoro wiyima akaza agakubitaho ngaho bikore nta kintu bitwa yongejeho n'ibikorwa byawe nari ndagenda Musanze kubera ko ari yanjye ndi king nkabamurikira igikorwa cyanjye bikama inyungu no bwaguye inyungu kabisa so peace mwese ndabakunda kandi mugomba kumva ko bamba ari fresh bro ngiye byanchanze kuba muye nawe sinzi ko muransuye muranunguye kuri Gate ariko nari musandira kamara pe reti mamba nziko adversaire ari hanze kabisa nincomoka niki turahura nanje shemijije mba niteguye meze nk'umusirikare sobona ku rugamba cyakoze so Gake wavuze abantu wagiye ufatiraho Jay Polly yes ubu ngubu ubona gute hip hop yo mu Rwanda hip hop ubona ifatwa gute undi ni hip hop mu Rwanda ni njyana irabikora ihora hit ihoraho ariko nago igera hejuru ngo tubishaka ariko ihoraho ubona habura iki ikibura kugeregereje ni twebwe abanyarwanda twiyikunda tukayiyumvisha ko ari njyana y'abanyafrika undi ni umunyafrika ni wazanye hip hop ku isi muzungu yaje kumenya hip hop nyuma nitwe abanyarwanda tugomba kwiyumvamo ya hip hop y'abahanzi biwacu mu Rwanda bakadushyigikira kuko n'injyana n'izindi n'injyana ugenda ukaganiramo ukerura ibiri ku mutima uko ya beef ufite n'umuntu ukayiririmba ukavuga runaka yarambabaje cyangwa se ndi mu buzima bubi mutabare ku mutima wasigaye hari fresh kabisa so Gake Ndashaka gusaba gutana ituzane Musanze uzadutembereza mu studio turebe vibe za. Sha, nje I'm ready for Bamba, Leo, Jendi tayari, muzaze pro. Jenda abatinza ambasani batanduka dufite abasani benshi cyane hanga. Ni ushaka kubacha ubwo ningiye king bungu zancaho kugira ngo bakugezeho. Kabisa no kwanza tukandika retre. Evan kwa Gake. Oji mbere cyane aho ngaho. So, then KJ ufite gahunda yo kwaza rya. Ya mfite igikorwa gihambaye cyane ndi kumwe n'umuhungu Malik nawe n'umusani arabizi cyane Satini Mali ndikumva mujya muhura arabizi kabisa ndabizi ntabwo ni Mumbai uriya mukoboyi na Paxson project dufite ubungubu ya ubungubu peace meniga ubungubu dufite project ariko ni misi nk'itatu nkaba nikoza muri KG najya gukora ibintu kugira ngo bitemere ku Munyarwanda ko ndi gukora nta mwanya mfite wo guheza adversaire. So nicyo babwira Paxson kuko Paxson ni umwe mu bantu ngiye kuva nkiri na muto muza hirimbanira hip hop muza ari umuntu ushaka kumurika hip hop urumva kandi ntago yita ngo turukaye ntago yita ngo urinde. Paxson musangana na rubanda rugufi sibyo Paxson musangana n'abantu bakaze sibyo ariko ari ukuntu ishusho kubera ukuntu yicisha bugufi ari ukuntu abantu bamufata nyamara ari ukuba hambo sibyo ari ukugerageza gusupporting injyana. Nicyo wabwira Paxson nicyo wabwira abantu bamufata uko atari bamufata uko bishakiye batamuha credit akwiye kuko Paxson muri injyana duha credit ba Bulldog barazikwiye shout out kuri Buda duha credit ba Jay Polly aba bagize aho Paxson ugasanga ari ukuntu atavugwa nyamara shout out kuri Paxson je mu respect ikomeye kozi ko nje nzikara umukozi muri injyana nje mufata nk'imizi ya hip hop warubizi kari nk'imizi. Paxson ntabwo namuvugaho byinshi kuko peace kwa my brother uriya niwe asigaye nk'ubu ngubu ariyo legend wa rap mu Rwanda kabisa nandemera icyo kintu. Paxson ni umuntu ubu ngubu utagendera kuri mereza utagendera kuri bambonye iyo mwahuje ibintu byose arabigukorera kabisa. Ni ambassade mu Rwanda ya rap niyo usigaye na ya maranga mutima ya rap ni ukirikora ariko urabona ko iki gihe abasani babaye benshi bahise bahindura rap bahita bayishiramo agatobero nyine bahizana bahita amazina menshi ya barayica ariko
umuntu ukihagaze kuri gakondo ya rap ni Paxson ukakurikizaho Gake OG agahita haza Gake OG abandi so bose umuntu bita Satin Malik wo mufata gute Satin Malik ni umuraperi mwiza cyane cyane kuba arakora pe kabisa niyo mpamvu nari nahise mvuga reka nanjye gende ndewe umuhungu dufatanye dukore nono bya bindi byari gukora nibyo ndi gukora MSA na KGL tuhure dukore ibintu bihanga bayi tutwike umunyarwanda na adversaire yisigiranye ya kabisa niyo mpamvu nawe nuriya mupira nabonye sinago nabura n'umuntu udashoboye mwumva wari aba Paxson wari aba Malik so iyo uri kumwe na Paxson duhe vibe uri kumwe na Paxson Satin Malik muri studio ntago tuganira muri busy tuba turi busy buri wese afite gapepa gakaramo gapepa urabimva nagakayi uri kwandika n'undi ari busy n'ari kwandika n'undi ari kwandika no time ya chill kabisa nayo ibitekerezo ni beat ese bari kucyura gute se ndagwamo gute se mirongo irakwira yaranyemeza cyangwa ngomba kumwemeza na marushanwa tuba turimo muri studio na turi stage ni mpamvu yongeze stage Gake mba meze nk'ikirura kabisa uri wo ibindi cyane so mwabyumvishe Gake ukuntu akubwira ati ngiye ndi stu bameze nk'ikirura na santima man na santima mba ndiho so Gake niki wabwira abandi baraperi muri rusange batagira umutima wa Paxson cyase batashaka gusapotinga icyo nabwira abaraperi ni mutuze dukore akazi dukore music ngo tuyikunda twereke abanyarwanda ibyo dushoboye munaza kugana nk'umuraperi umufashe uko twese twahere izibika zaramagi twese twahere down mbere kugira ngo umuraperi amanswa ukaba hasi ukazamuka gake bagagusunika nyagasani abigukorera ukukuru hari n'abaraperi ubu ngubu batari bana babizi ariko batagira ikivugire batagaragara ariko bari down ariko barahari ni ya chance nyine umuntu yigire no so abaraperi rero dukorana turi muri industry ya showbiz ikintu navuga supporting tuzamurane niza no gusaba collab utazayinyima ngo ushaka amafaranga ese nushaka amafaranga naye nshaka kugufasha hasi bizagenda gute ariko nyumva duhuze impano dukore turebe ukuntu bimeze nk'aba legend abantu batubanyije hip hop cyangwa se izindi ndirimbo zitandukanye tugomba gufashanya muri hip hop ari ikintu warwa ari nk'umuntu mwarwa ure nawe akakugora uburyo nyine uvuga ngo ari ukuntu tuzi ko abantu ba hip hop ni n'abantu boroshye ntabwo nk'urugero fata nka Pif fata nka Paxson iyo na Buda iyo deserving ufite impano nkawe rwose ntabwo yirirwa kubwira serare nako akubwira igiciro ugahita muhita mukora umusaza iyo mwinjiriye neza murakora mugakira mukumvikana mukaganira hari igihe munahuza nta kintu agusabye amafaranga yaguca bitewe n'ukuntu waje wabwanutse n'iki urabona wavuze menshi amazi gakumva kavuye se umuntu avuye yaturutse ariko iyo uje kwanza cya mbere ni umutima amahoro n'urukundo kuba rasta usually rasta yose muraciringa kandi bikaba easy niyo mpamvu biterwa ukesinze umutima wabo ngende mfata nk'uwanjye na Gake ushobora kuza ushaka collab uko waje niko ndakwaye nuzuma amafaranga turakorera ku biceri nuzuri kumwe mirongo niki n'umutima no kunyera ko ibyo ushaka ubikunze ufite no ku mutima turabikora bro so nize mbogamizi ujye uhura nazo ni nyinshi urugero cyane cyane bro ikintu kitwa itangazamakuru hari igihe uhura nayo utiteguye akakubaza byinshi cyane utabasha kumusubiza bwa kabiri ntabwo azifuza gukora iki kuguhereza ya interview ariko iyo uje neza murayikora akayiguhereza ejo akagupasa undi ejo akaguhereza n'undi bakabanga badana ariko iyo waje nabi ukagenda ku by'amahame ibyo badashaka aravuga n'ubundi uriya ni idage kuko nubura na producer akakubona imiririmbire yawe akavuga iyo ni idage reka mukuru ya ngoma nyine nawe urumva zandururu niba ujya uzumva ariko yaje urumuna ubona uri serious arabigukorera kabisa nicyo kintu njya mura nabyo mu muziki yo muyegura n'umuntu bwa mbere biramvuna cyane kugira ngo wenda ni umunyamakuru cyangwa se ni umuproductor cyangwa se ni umudirector cyangwa se ni umu MC biramvuna cyane
bisaba kwiringa injuka iki kabungana ndiba nafungo magaze wa nabere mu kofina yengeze ngabona umunyu ni muke navuga ndinjira gute se nakindi gake ari nko uje gusaba interview ukobona bakubwiye ibintu by'amafaranga uragenda ugasikabya so nje mfite byangano ntari ukuntu mwamfasha mukabinkorera gutya na gutya bakubye nyine bakaguza amapasi ngo urari buriya nakubye ngo urari uwo ngufi ni wowe cameraman undi uriya ni utwara micro ariko ahubwo bamba respect abantu reka tubagaye kabisa abantu tubagaye ya nabanyamakuru barari bisubiro rwose turabarapere niba ngusabye ngo meza interview ngo menyekane nawo umenyekane ya kandi mbashango twese tubikore nk'ubuvandimwe iyo nsabye amafaranga rero ubunyice ubuncinege ukanje we gumasi nta kintu nanjye ndacyashakisha urumva ni atari ko kantu ntago ari sawa kabisa nibyo ngibyo nico kigugora cyane muri ibyo ariko ibindi byose mbikora fresh ndikora pandi gucura beat ndikwandika mbameze neza ako ngigura n'umuntu turahura muri showbiz industry music rero nkurikije vibe wankubise ndashaka kuzantumira muri sto zadutumire kabisa bareba ukuntu niba batadoda kudoda urabizi kudoda twebwe kudoda myenda cyangwa ari ukuntu badoda umuhanzi subizi ya kubera kutamenya kuririmba cyangwa atazi kuririmba akajya akaririmba agace kamwe bagenda bateranya nibyo bita kudoda ubwo nawe urumva hariya nawe ntabwo wabona nta kintu ushoboye tu ubu uri umuhanzi wo kudoda nyine rero wanyemeje ndashaka buri rimwe uzantumire muri stu turebe vibe ukuntu saza welcome nje ndabatumiye hano Musanze yabastu dufite amastu ni menshi cyane wumve ngo cyane kandi abikora arabikora ko dufite nabumva nago twagira studio imwe ngo dukore n'abanzi 20 dufite abanzi barenze n'ijana no muri Musanze ariko batazwi badafite ibinyamakuru bibegera ibinyamakuru ashaka kantu ariko rebo wunguyeho gitumo nta kantu usabye ko biranunguye ariko wundi wana ahitavuga iki nawe urabyumva ya kabisa ntago bikwiye bro ntago bikwiye twebwe nabo ngabo nibaboneka uzatubwira suri king abagaragu b'umwami nawe nibyo niko bimeze undi nanjye ndwanya ibintu nk'ibyo nka king ya kabisa so mbere yuko murekurira rero Gake hari ikintu wumva wabwira abanyarwanda cyangwa basaba icyo nasaba abanyarwanda uko mwamfasha wumva ufite umutima wo kumfasha yanjye nyuma tugakora ibintu birenze ibingibi murabona ko ndagiragiza ndi no support no management nabufasha ni biti cyane ariko nani cyo mbaye kwanza sinisuzugure nize neza urabona arabara perendenze mane mu Rwanda ni benshi cyangwa magaze masahise ubu no usuri kubibona papa akina ndebera ariko bro nine nawe urabyumva abanyarwanda mukino nabasaba nuko twashigira hip hop tukayishigikira cyane umuziki nyarwanda tugafasha niba abandi bari hasi tukabazamura natwe turabona turakigaragaza mugatuba inyuma kandi ibintu tuzabikora neza I promise ngiye abakunzi ba Gake OG ngenza bakorera byinshi cyane ni mu hafi yanjye kandi mbikora ku bwanyu kabisa so nkuko bisanzwe ndangiza mbabwira ngo mwakoze cyane kubana natwe kuri Bambariyo uyu ni Gake twari kumwe tunamubwira ko my people Gake my people yeah MSA king of course umungu guturuka MSA Musanze sire mukuru mu Gake okay so ngira ngo Gake anytime anyhow welcome urakaza neza muzagaruke kandi ndishimiye kubaho nanyu Mike welcome cyano yanyu Bambariyo ndabakunda cyane kandi n'abakunzi bose peace iyi cyano ngomba kuyikora uraza kuduha cyano yawe turayipininga nta kibazo cyangwa se uduhe n'ujye ukora igikorwa rwose jingeza link don't worry nta kibazo byose birashoboka hamwe na mu cameraman wanjye tuzadu sharinga nawe respect musanga abona ari umusaza mukuru mu Gake kabisa so reka tugushimire Gake urakoze cyane papa kandi thanks byabakunda